Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe, Yesu ahabwe icyubahiro. Imana yacu turayishima muri uyu munsi, muri iki gitondo. Turayihesha icyubahiro kuko ariyo iturinda, kuko ariyo ibanye natwe mu bihe byose, kuko ariyo itubabarira, kuko ariyo iduha amahoro. Ndabasuhuje mwese muri kino gitondo. Imana yacu ibahe umugisha. Muri iki gitondo naje imbere yanyu ngira ngo ntange ubuhamya, kugira ngo ntange ijambo ry'Imana yashyize mu mutima. Mu by'ukuri nk'umuntu ntabwo nashaka, nta kintu nashakaga kuvuga, ariko ryakomeje arambwira ati: "Genda uvuge, kandi ntuvuge ngo Ikinyarwanda cyawe si cyiza, warakibagiwe, kuko njyewe ari njye uri bushyire amagambo mu kanwa kawe." None ndashima Uwiteka muri kino gitondo unyemereye kuba hano imbere yanyu. Ibi byose muri iki gitondo ntabwo ejo ntabwo nari nabiteguye. Nari navuze nti: "Njye ntacyo ndavuga, ndashaka umuntu uzi Ikinyarwanda neza avuge." Ariko yambwiye ati: "Ari wowe uvuga, ni njyewe uri buvuge. Ntuvuge ngo ntabwo uzi Ikinyarwanda, ngo Ikinyarwanda ntabwo ukivuga neza, ari wowe uvuge." Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ndabanza ku ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Yesaya. Yesaya igice cya 8, umurongo kuva ku murongo wa 10. Yesaya igice cya 8, kuva ku murongo wa 10. Ijambo ry'Imana riravuga riti, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito turasoma iri jambo. Ijambo ry'Imana riravuga riti: "Mujye inama, ariko izo nama zizapfa ubusa. Nimuvuga n'ijambo ntirizahama, kuko Imana iri kumwe natwe." Aleluya, Imana iri kumwe natwe. Ijambo mbazaniye muri iki gitondo, ijambo mbazaniye muri iki gitondo ni iy'abantu barimo kujya inama, ariko ngo inama zabo ngo ntabwo zizahama. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ngo n'amagambo bazavuga n'ibyo bazakora ntacyo bizatanga. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Uwiteka, umurongo wa 11 uravuga uti: "Uwiteka yamfatishije ukuboko kwe gukomeye, aranyigisha, ambwira yuko ntakwiriye kugendera mu migambi y'ubu bwoko." Ati: "Ntimuvuge ngo baratugambaniye, nk'uko ubu bwoko buzavuga kubw'ibyo byose, buti: baratugambaniye. Ntimukagire ubwoba ku bwabo, kandi ntimugatinye, ahubwo Uwiteka Nyiringabo mube ari we mushimisha kwera kwe." Haleluya. "Kandi uwo aba ari we mujya mwubaha mukamutinya." Imana yacu ihabwa icyubahiro.